Uyu mubyeyi wa Mahoro Grace aravuga ko yari yarashakanye mu buryo butemewe n'amategeko n'umugabo witwa Yagambe Celeste maze babyarana abana babiri, hanyuma ngo uyu mugabo yemera kuzamufasha kubarera ndetse no kubitaho. Cyakora ngo nyuma uyu mugabo yaje guturuka uyu mubyeyi aho bari barashakaniye mu murenge wa Butaro w'akarere ka Burera, ari naho uyu mugabo yakoreraga akazi ko gucunga umutekano ku ishami rya Banki ya Kigali, maze amutana abana. Uyu mugore ntiyashobora kumenya uyu mugabo yagiye. Nyuma ngo uyu mugore yaje gushakisha amakuru maze aza kumenya ko umugabo nanone akora akazi ko gucunga umutekano ku ishami rya Banki ya Kigali ryo muri santire ya Byangabo mu murenge wa Busogo w'akarere ka Musanze, ari naho uyu mugore yamugoye gitumo maze baracyocyorana amusaba kwandikisha abana no kubaha ibibatunga. Ubwo twaganiraga n'uyu mubyeyi yatubwiye ibibazo afitanye n'uyu mugabo babyaranye abana babiri nyuma akaza kumuturuka. Ikibazo mfite, umugabo twarashakanye twaturukanye iwacu Butaro turabana mbyara umwana, umwana ntiyagira icyo amwitaho, turongera turasubirana turihuza, arambwira yuko tuzabana nta kibazo. Umugabo turangije turabyarana, aho kugira yite ku bana ntihagira icyo yakwitaho. Hanyuma natwayinda twasubiranye, ntwayinda aravangaza imyambaro y'umwana ntiyayima. Ikindi none nje narindi kugera aje kwandikisha n'umwana, nagiye kwandikisha umwana baravuga ngo ninje gushaka sengaje kumwandikisha. Nicyo kibazo mfite. Waje turutse hehe? Naje nurutse i Butaro. Yagutaye ryari? Yanaye mu kwa karindwi. Yanaye mu kwa karindwi tariki 10. Naramuhamagaraga kugira amenye ko nabyaye akankuba, akavuga yuko natazi wabo nazi yaturuka ngo nta nubwo ibyo bizamurebaho, ngo araza arakwepa aragenda ngo nimugeraho no ku kazi ngo araza arasaba no kujya bamuhindurira ahandi. Waguye n'iki kwakorera hano? Nabajije amakuru ndi kujya amenya ahantu ari barahambyira, none niyo mpamvu namusanze hano ku kazi ahakorera. None barakubwira ngo igikono uyu muri gucyocyora nawe kubwira ngo iki? Hari kumbwira ko abana atarabe kandi abana nabe n'impapuro twarandikanwe n'icyaraza aratangakira yarabisinyiye. Uyu mubyeyi aravuga ko ibyo uyu mugabo yakoze byo kumuturuka no kwihakana abana ari hohoterwa, haba kuri uyu mubyeyi ndetse no ku bana babyaranye, ahasaba ko yarenganurwa ndetse n'uyu mugabo akaba yakurikiranwa kugira ngo abana babyaranye bahabwe uburenganzira bwabo. Hari kumuhohotera. Mu buhe buryo? Mu buryo bwo kugenda arahohotera n'urubyaro rwe ku buryo rutazagera n'aho rubariza. Nshaka kugira abana barenganurwe bamenye n'aho bazabarizwa n'uruhande bahagazemo. Icyo ubuyobozi bwamfasha ni ukugira ngo uyu mugabo twabyaranye twarashakanye imbere nubwo tutakibana, ni ukugira ngo bamushishikarize kugira ngo ajye kwandikisha abana be bamenye aho babarizwa, amenye azarabamenyera n'inda n'izabamenyesha. Twashatse kuganira n'uyu mugabo Bayagambe Celeste ngo tumubaze ku bimuvugwaho, maze araruca ararumira arahunga asa n'uwivugisha kuri telefoni ntiyashaka kuvugana n'itangazamakuru. Bamwe mu babyeyi bumvise kandi babonye uburyo umubyeyi yacyocyoranaga n'uwo mugabo babyaranye nyuma akaza kumutana abana, bavuze ko ibyo yakoze bidakwiye, hagatonga akaba agomba kubibazwa. Ikintu twavuga kuri uriya mugabo yashyikirizwa ubuyobozi barabana akabemera akabandikisha. Abagabo nk'abariya ni ukuja barabafata cyane. Abagabo nka bariya bariho cyane, bariho bamara gutera inda, bamara gutera inda bakagenda cyane cyane bimuka no mu tundi turere, akava mu karere akajya mu kandi akagenda atanavuze, ugasanga umugore aramushatse aramubuze. Biriya bibaho cyane, hari abagabo benshi bibaho, hari abamama benshi bibaho. Uriya ni umuco mubi, ni umuco mubi w'abagabo, kandi abagabo ubu bose izirangizo barazifite, si ugusambanya abantu bose bagatabana ku gasozi. Uriya mugabo ni ukumushikiririzwa ribu, yarahemutse cyane, ni ukuri yabyaye nk'urudodo, urudodo ajugunya abana. Ndayambaje Kalima Auguste ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Busogo, ari nawe uyu mugabo Bayagambe Celeste acumbitsemo. Yavuze ko iki kibazo bagiye kugikurikirana kugira ngo bamenye imiterere yacyo nibinanira na haziyambazwa ubutabera kugira ngo abo bana bahabwe uburenganzira bwabo ndetse n'uyu mubyeyi abe yarenganurwa. Icya mbere ni ukumenya uburyo bari babanye, niba ari umugore we byemewe n'amategeko cyangwa atari umugore we byemewe n'amategeko. Ku bijyanye n'uburenganzira bw'umwana, iyo atabyemera dusaba umugore ko agana ubutabera. Ariko icyo dushishikariza umugore ni uko niba umugabo atanabyemera kugira ngo abana bateye kuvutswa uburenganzira, ni uko ubu itegeko ryemera ko abana bashobora kwandikwa ku mubyeyi wabo umwe mu gihe abandi igihe umugabo akigishwa cyangwa se akiri izindi nzira z'amategeko kugira ngo yandikishe abana.
nagira ngo cyambere nasaba uwo mu mama ko yegera inzego z'ubuyobozi ntaje kuguhangana n'umugabo mu gihe atabyemera ku neza ubuyobozi bukagira icyo bumusaba atabyemera tukamwereka izindi nzira nyuramo zimuhasha uburenganzira ku kubona ibitunga abantu mubwiraze aturebe rwose turamufasha bamwe mu baturage barahibi byabereye bavuze ko ibyo uyu mugabo yakoze bidakwiye dore ko ngo hari abagabo bamwe na bamwe bakunze kugira iyo ngeso yo kubyarana n'abagore nyuma bakabata bakihakana n'abana babyaranye ibi ngakaba ari umuco mubi ukwiriye gucika. Gasto Nirembere, BTN TV. Yarankubise aje nijoro njya kubaregera barabimenya n'uwo munsi agenda yarashatse kurwana yarari kumwe na se nibwo yafashe imyenda yiwe ajya agiwabo mu gitondo nibwo yambutse igikihungu ajyanye n'uwo mugore. Ni ikibazo cy'ubuharike bavuga ko gikomeje kwiyongera umunsi ku wundi aho umugabo adatinya guta umugore we w'isezerano akishakira undi mugore ku ruhande ari nabyo biherutse kuba ku muturage witwa Nyirarukundo umugabo we yataye ndetse ngo akanasiga musahuye. Witwa Nyirarukundo Elizabeth. Umudugudu ni mu Ntoma akagari ni Bwera umurenge ni Matimba. Ku munsi yagiye hari ku wa mbere nibwo nafashwe n'inda y'amezi arindwi mbyarira musheri banyohereza Nyagatare icyo gihe banyohereza Nyagatare yajyanye n'undi mugore bajya ikibungo asiga gutyo imyaka twari twarahinze yose yaragurishije arajyana asigara njyenyine na n'ubu ngubu umwana murera njyenyine n'abana kandi ndi no mu ikode araho gutyo ntacyamfasha. Uyu mugabo kandi akomeza avuga ko ngo yari asanzwe namukubita ariko ngo iki kibazo akakigaragariza inzego z'ibanze ariko ngo n'ubundi ntihagire igikorwa. Bwa mbere njya kuregera ubuyobozi nari mfite inda y'ameza atandatu n'igice yarankubise aje nijoro njya kubaregera barabimenya n'uwo munsi agenda yarashatse kurwana yarari kumwe na se nibwo yafashe imyenda yiwe ajya agiwabo mu gitondo nibwo yambutse igikihungu ajyanye n'uwo mugore. Bitewe n'uko ngo iki kibazo kimaze kuba icyita rusange muri aka gace by'umwihariko abaturage bakomeza kunenga abagabo bakora ibi ngibi bagaharika abagore babo nyamara bafitanye isezerano bakavuga ko ibi ngibi ngo babifata nk'ubugwari. Rumva ntago ari byiza kuko mu mategeko gusezerana hari ibyo umuntu yiyemeza yagiye gusezerana mu murenge akemeza yuko agomba kuba no bashakanye ukazatandukanywa n'urupfu. Rero urumva ko umuntu watandukanye no bashakanye ntago ari byiza rwose akwiriye kunengwa kandi n'abagabo bose bakuri ikintu barasezeranye bakwiye kwihangana nimba ibyo bibazo bizamutse bakwiye kureba ukuntu babikemura bo ubwabo cyangwa se bagashaka abaturanyi cyangwa se ukajya mu buyobozi bakabafasha ariko umuti ntabwo ari uwo gutandukana agaro umuti rwose abayabaye ikirwari rwose. Bitewe n'uko ngo uyu mugabo yamutaye amaze kumusahura imitungo yose ndetse n'inzu bari bafitanye akayigurisha ubuzima bukomeje kumusharirira we n'abana be babiri ndetse n'agahinja yamusiganye akaba ari hahera asaba umugira neza uwari wese waba ufite umutima utabara kuba yagira icyo amufasha byibuze ngo akabasha kuba yabona amafaranga yishyura ubukode bw'iyi nzu bari kubamo. Yagurishije isambu agurisha n'inzu byose arajyana kuri uwo mugore ubu ngubu baguze isambu n'imirima aho ngaho ndi umucumbitsi waho n'abana batatu uwo nguwo w'amezi arindwi n'uwa gatatu serukarenga 8 197 26 66. Ibaruye kuri Nyirarukundo Elizabeth. Kwifuje kumenya icyo ubuyobozi bw'uyu murenge wa Matimba buvuga kuri iki kibazo by'umwihariko dore ko aba bombi bari basanzwe babana barasezeranye byemewe n'amategeko gusa ntibyigeze bidukundira. Iyi nkuru tukaba tuzakomeza kuyikurikirana tukamenya niba uyu mudamu azabasha kuba yarenganurwa dore ko abaturage muri rusange bakomeje kuvuga ko mu gihe ubuyobozi budahagurukiye iki kibazo ngo kibashe kuba cyakemuka abagabo muri rusange by'umwihariko muri aka gace ngo bamaze kubigira umuco. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV, mu karere ka Nyagatare.
Aba ni abaturage batuye mu karere ka Ruhango bavuga ko kuba bakora akazi ko kugenda baroba imibu mu bishanga bareba iyaba itera malaria kugira ngo bayikorere isuzuma barebe aho ubushobozi bwayo igeze. Kuri ubu ngubu abaturage bavuga ko ari kimwe mu bikomeje kugenda bikumira malaria muri aka karere. Akazi nkamaze n'imyaka irenga 6 ni bintera kuko kurwanya malaria hari ikintu byadufashije. Iyo ndi kumwe n'abandi bagabo dusangira baravuga bati uriya muntu hari ikintu yadukijije. Yatujya turinze malaria cyane cyane na hano hano duturanye bano bantu dufatira muri ino myaka yabo nta muntu ushobora kutwirukana ngo avuge ngo bari abantu baraturi batira imyaka nk'uko twaje. Ndiko tuba tuje muri kano kazi ko kuroya imibu. Hano hafi nta muntu waheruka kurwana malaria mperuka kumva nabo batanga ubuhamya bavuga bati mwaradukijije nago babivuga kuko nabo babyifuza ariko twese nago twabikoramo ngo bikunde uburyo bw'amafaranga hara supanabyita nk'agashahara n'agashi agahimbaza musiki baduha ka buri kwezi gufasha namo dukoresho nk'agasabune cyane amavuta bigendanye no mu rugo tugira igihe ntabwo ari buri gihe dukora kane mu kwezi mu ntangiriro dukoramo kabiri mu matariki abanza no mu matariki asoza dukoramo kabiri hari ibigabanuka nka malaria wigenda ubona ko igenda igabanuka hano mu mazi kugira ngo tumenye ko ari anoferi nuko iyo tumaze kunyeganyeza hariya mu kidendezi hano hasi mu mazi imibu yose irazamuka yamara kuzamuka anoferi yo ibirambaraye hejuru y'amazi noneho kregisi icuri ku mutwe igatera akabuno hejuru nicyo kitubwira anoferi ndetse na kregisi. Gusa bakomeza bavuga ko akenshi bakomeza kugenda batotezwa na bamwe mu baturage bavuga ko ngo bakora akazi ko kuroba imibu bityo bakavuga ko ibingibi bikomeza kugenda bibaca intege kubera iritotezwa bagenda bakorerwa. Abaturage nabo iyo babonye ngiye mfite umudaho baravuga bati dore wa mugabo w'umudaho ugiye kuroba imibu. Kaneza Narcis umuhuza bikorwa mu rugaga rw'amadini n'amatorero mu kubungabunga ubuzima ruzwi nka Rice. Ibi bikorwa bafatanyamo na RBC avuga ko aba baturage bavuga ibingibi bagakwiye guhindura imyumvire bakumva ko aba baturage bakora akazi ko kuroba imibu mu bishanga baba bagira ngo ubuzima bw'abaturage bugende neza muri rusange nk'uko abigarukaho. Ntabwo gufata imibu ari ibintu bigayitse kuko ni uburyo nubwo badahembwa ku buryo buhoraho ariko hari ikintu nabwo bagenerwa noneho kandi ni akazi ko kugira ngo kaduhe ubushakashatsi tumenye uburyo imibu ibayeho tumenye uburyo imibu yororoka tumenye n'uburyo n'imiti yaboneka kugira ngo habeho hakirindwa kukoroka kw'imibu. Ubwo rero nuvuga ngo umuntu waba afata imibu akwiye gufatwa nk'umuntu uhubwo ufasha igihugu ni nk'umujyanama w'ubuzima ni umuntu ufasha igihugu kugira ngo tumenye neza cyangwa se turwanye uburyo imibu yakororoka mbega dushingiye ku bushakashatsi. Uwo muntu rero ni umuntu ahubwo ukwiye kubaha muri sosiyete bafite uburyo bwinshi bwo bakingirwamo cyane cyane ko bayifata mu masaha ya ninjoro rero n'ubundi nabo bafite ibikoresho baba bafite bituma birinda noneho urabona cyane cyane ko tuba tugomba kugira ngo tubarinde uburyo bakandura indwara zandurira mu birenge wenda zira ino yego ibyo rero byose baba bambaye boti ku buryo ntabwo yahura n'ubwo burwayi kuko yambaye boti kandi ntabwo ari umuntu uragenda ngo tumwexpose mu mibu wendeze kumurya azina nawe guhuramo n'indwara ngo bafite amahugurwa bafite uburyo bw'ubwirinzi bwose bushoboka burahari. Si ubwa mbere hakomeza kugenda wumvikane abaturage nk'abo bakomeza kugenda bavuga amagambo atari meza baca intege bagenzi babo bababwira ko akazi bakora nta kintu kabagezaho nyamara leta yo ntihwema gushishikariza abaturage gukura amaboko mu mifuka bakaba bakora kugira ngo bategure ejo habo heza hazaza. Nje ndi Jahami Iradukunda, iyi ni BTN TV mu karere ka Ruhango mu majyepfo y'u Rwanda.